Ncuruje muri Amerika mu majyepfo, ncuruza no mu Burayi, ncuruza no muri Canada yo mu majyepfo. Umva, uyu munsi nabazaniye imyenda imeze neza, agashati kameze neza ni atanu yiwe, abiri ni itanu, ane ni itanu, n'inkweto yambaye ndaziteza kugira ngo umugore wanjye aburare. Ako gashati ni angahe? Aka gashati 15 gasubiza. 15. Ugasubiza. Ako se ko mama ufite izi ni inzara tufite. Oya, aka na utu ni utudodo two kurya, ntabwo Kerene yazanye ibibazo. Aka ngaka kano gashati nta muntu wagutera nk'ashakura. Yes we. Ayo n'agashati. Iyi ntabwo wayigurira umugore. Oya, cyangwa umugore wanyu ntabwo abyibushye. Umugore wanjye ntabwo yari yazana tayi. You end up in my daughter, that's umuntu w'umusaza rero. Ariko buriya narebye nsanga na yatatu nari ngiye kuguha haracyaburaho ibiceri. Ubwo urangera angahe? Nari ngiye kugutera igitanda. Igitanda 200. Kugira ngo nanjye mbone ubunyobwa bwo gushyira mu idodo zanjye. You will move out of this house. No GCSE. Igiciro. Ako sha. Bona pyramid. Aka gashati se 18 ugasubiza. Aka abantu bose abakira uyu munsi bampaye ni iryitanu, ni iryitanu. Hey! Where do you live? What? Icyo wakinguye. Where do you live? Basi wavuze ikinyarwanda Itanu no kuntera imyenda yawe. Angahe yawe? Ve. Veni nyine ugasubiza. Ibihumbi. Veni. Ishyura amafaranga sha. Suzakagura sheri wawe se. Wasanga nta n'ikintu ufite, ndakwambura bodaboda. Ikintu byose wavuze ntabyo. Nta n'ikintu ufite. Ehe! Mpereza amafaranga mani. Garurira amafaranga 400. Wakicucuya. Uyu muzungu ni si ikihonera. 20,000 umpaye 500 wakicucuya. Yes we. Aye mite bami. Taka. Ehe! Agipeti shasha none hano hari imyenda imeze neza ihumura neza n'ibintu ni wanenenene. Iri ni isoko rwose rimeze neza, ibintu byose birimo, agatambaro k'umugore n'aka kameze fresh. Mbowe iyi ni ipantaro y'abafite amabuno manini cyane, hanyuma tukavana igiciro nkagenda kukugabanyishiriza ku isoko. Mbo aka ni agashati k'abakene n'abakire kagura 45,000 ufite ayiwe akaza. Bo aka ngaka nako ufite ayiwe make hano, kano gashati ni 15 n'igice tugabanyije 6. Wari wize umubare arahita yumva amafaranga. Noneho curuza na kuteri. Kuteri murabizi ko ni karite yavuye muri Sudani, igura 18,000. Iyi kuteri ahantu mwe mwayibona se. Noneho tugeze ku ishuka. Iyi shuka nayiguriye muri Canada. Iyi shuka sasa rero niho navuye kwirangura. Ifite amafaranga yiwe 43 niyo makeya. Bakire nimuze ibiciro nabihananduye kabisa. Mfite none n'igikapu ngurisha ariko nakibye umugore ejo bundi. Jesus is Lord. Mfite n'akandi nayo nakibagiwe. Abakiriya ko batari kuzara uyu munsi ndayabonara, aka nako ndi kukagurisha 600. Uvuze? Oh my days, irú ọmọ mo wá rèé torí Ọlọ́run. Ntabwo mbizi mani iby'ibintu uri kumbwira, vuga mu kinyarwanda. Yes we. Gashimwe se mukiriya mwiza. Neza neza mbura nareshya, reka tubaze turebe. 16. 16? 16 ko mbona se bayijyana. Gisubira kure. 16 nayo ni menshi igabanyutse. Urama angahe se? Ubu 8,000 byagurisha koko. 8 ahubwo ni menshi. Nizara kumeze nabi. Asa shiramwe imiyaga umpereze 10. 10. 10,000. None se ko mpaye 1000 nawe? 10,000. Akuzi bwa bukobwa bwa karashika nkanumva mu gihugu. Ahubwo menye utazi. 10,000 bivuyemo 1000 se. Ntago uzasubire mu ishuri. Akasha ntacyo ndemera n'imbwa zose. Okay. Mfite wa kadogo. Ubwo kandi ubwo wasanga nyoko agutumye imyenda ingana gutya. Ni iya sko ni iya nyoko? Ni yanjye. Ni yawe? Okay. Iwanyu bagutumye ishati cyangwa ni iya mama wawe cyangwa ni iya papa wawe? Bantumye ipantaro n'ishati n'umupira. Ishati ya mbere igura 55. Banza uyisuzume neza uyirebe. Gusa 55 nde wayagura? Urambaza icyo wa mushenzi wafashe wawasuzuma. Sibyo ko iyi ngiyi itarakwira papa. Okay, iyi ni ipantaro. Urayibona? Mu rugo ko Reka tubanze turebe ko yagukwira se neza. Uretse kureshya nk'impyiko y'ihene ubundi yagukwira. Iyi pantaro yakwira mama wawe cyangwa papa wawe cyangwa umusaza wawe? Nta n'umwe yakwira. Ufite angahe yawe? Aya ndaguha 700. 715. 15 se ndayagura. Noneho itonde, iri ni iduka ryanjye, uri kubyumva? Noneho kano gapira ko neza neza wagira ngo ni wowe. Aka ngaka 4000 byose bagituri kwite uri kuyabara. None iyi shati uzayishyira nyokorome wawe mu cyaro. Yesu! Hanyuma waje ku iduka ryanjye uje gukora iki? Naje kugura bya papa. Okay, iyi ngiyi ni 1100. Bagituri kwibara aka noneho kanoko neza neza, reka nimba nagutegereje itonda, ariko waje mu isoko, ndi kubireba neza kazamura karagukwira fresh. Kangaka ni 25.5. 25.5 urayazi? Igikapu nagiteza kugira ngo tubone amafaranga y'umugore mfite ikibazo cy'amafaranga yihutirwa. Kino gikapu kirimo 42. 42 igikapu gishaje gutya. Okay, ntacyo tubyihorere. Yishyura aho yaka ngaka bakaguze kera. N'umuntu nyine yanze kunyishyura ngo akamwanga. Noneho sasa rero amafaranga yose muri ino myenda urama angahe yose? Wayabaze? 2000 ku myenda ingahe? 2, 3. Ahari 2.5 se n'umwenda wawe. Aka 2.5 hakubwana bw'iki gihera. Ngwiki? Uyu wambara kari umwenda wambara ukajya. None urabona ari ikiziriko cy'ihene se? Urabona ari ikiziriko cy'ihene? Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura ibintu n'ibintu? Uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura? Ntabwo ucika waraye. Mu rugo? He, iwanyu ni he? Igiriya. Urama amafaranga cyangwa ntabwo uyampa? Urama amafaranga.